Roger waje asimbura Suleiman Dafe, wagaragaraga nyine ko akinana ibipfuko, yaravunitse ahantu hose. Twahoze tunabivuga cyane turimo Umubiri turogeza umupira. Amaguru ye ni inguma nsa. Ni inguma nsa. Twahoze tubivuga turimo turogeza umupira, tuvuga tuti umuntu waguriye abakinnyi Rayon Sport muri phase retour yarahemutse cyane. Kugura Asana nawe utajya mu kibuga, akagura Abdoulaye Jara udashobora kugikandagiramo, Suleiman Dafe bigaragara ko agapira yigeze kugakina, Ariko umubiri ariko umubiri ukaba utameze Umutima neza. urabishaka, ariko Ariko umubiri ngo cyari ikibazo cy'ubushobozi. Naje kubaza neza, uzi ko bari abakinnyi ubakumbiriye bose bataguze miliyoni 40. Ni ukuvuga ngo harimo abakinnyi ba miliyoni 7, harimo abakinnyi ba miliyoni 9. Yifuzaga, namuvuze ahangaha. Baciye miliyoni 50, nabwo bari kubaheramo barazibura. Miliyoni Aseka Jugu. Oya. Oya, uriya yari umuntu rutayizamu. Harimo abakinnyi baguze miliyoni 7. Nime. Ibaze gusinya Uriya yari plan B. Umwe metero imwe na 90 na kangahe. Babaciye miliyoni mirongo Ibaze itanu. gusinya imyaka 2 mu ikipe ugahabwa miliyoni 7, nawe urumva urwego umukinnyi aba ariho. Ni ukuvuga ngo byari bigoye cyane bijyanye n'amafaranga yari ahari. Ngira ngo mu nkuru mwabyumvise, abareba barishimye cyane, baturutse inyuma umukino barawutsinda. Kanamugire Roger, igitego cy'umutwe, ariko igitego cyiza cyane cya Abedi Biramahire, kumenya gutsinda umuzamu yasohotse, izamu yarikwimye, ariko ukamenya ko uri buze gukoresha akandi kaguru ugatsinda. Rayon Sport itsinda umukino. Reka nifashe aka kantu nabonye ejo nsobanura situation Rayon Sport irimo uyu munsi. Ejo umukuru w'igihugu ari muri BK Arena, ari yahuye n'abaturage. Nakurikiraga event kuri televiziyo, ariko kuri YouTube hari live abantu barenga 30,000. Ya, cyane. Urabizi ko hatajya hiburira abantu b'umupira nyine bavuga amakipe yabo. Harimo umunyamupira waje. Uwo muri APR niwe watangiye, yaravuze ngo nyakubahwa perezida wa repubulika. Muri comments. Muri comments byose ni byiza, ati ariko mudufashe gusezerera Darko Novic atwikikiye. Yasobanuraga situation iri muri APR. Umureyo yaje ashima, ni gake ubibona, kuko urebye nko muri campaign ibyo basabaga, barasabaga bati nyakubahwa timutugarurire abasaza bacu. Umureyo yaravuze ngo turagushimira ko watugaruriye abasaza bacu. N'udutima tutagira ingano tw'ubururu n'umweru. Ntabwo ari uko Rayon Sport wenda ikomeye by'igitangaza, iki gihe irimo n'ibibazo kabisa by'ubukungu. Cyane. Nk'ubu urabizi ko hashize amezi, no, ndumva hashize nk'amezi 2 ibintu by'ama prime bya wa mufatanyabikorwa byarahagaze. Ubuyobozi bwa Rayon Sport buri kwishakamo prime guha abakinnyi. Situation financière bari kugenda bakurura kugira ngo barebe ko saison yarangira, imishinga migari yabo izatangire saison itaha. Muri ibyo bibazo by'ubukungu Batangije byose campaign barimo, yitwa ngo nanjye ndireyo. Nanjye ndireyo. Nanjye ndireyo, batukuzanyirizamo amafaranga, umwe agatanga 100 undi 50. Rutayizamu byagaragara ko ashobora kuba igikombe, watsinze ibitego 13 muri shampiyona mu mikino 14 gusa, aba aravunitse. Uwo bari baguze siwe bifuzaga kubera amafaranga, bazanye Biramahire Abedi. Nanafata umwanya vraiment wo kwapprécier akazi Biramahire Abedi arimo gukora. Imikino 3, ibitego 4. Rugangura niwe wambwiye ko yitwa Christophe. Donc Biramahire Christophe. Abedi Christophe rwose, urwego rwa Abedi yariho ntabwo rwari urwego rwo gusimbura Fall Ngagne. Icyo ni ikintu cyumvikanwagaho, yewe n'abamuguze babizi. Cyane bose. Baravuga ngo ni umukinnyi uba ufite kubera ko utabonye umukinnyi, sibyo? Ariko Abedi ni umukinnyi mukuru w'umugabo ufite amaguru abiri. Arimo aribyazamo ahari n'ibyo nawe atarazi ko afite, arimo aratanga 1000% y'ibyo afite. Ibyo rero byitwa umutima. Ashobora kuba atari umukinnyi w'igitangaza cyane, ashobora kuba atari umukinnyi w'amacenga uri butsinde ibitego buri match, ariko umuntu uza akadécida match, igikombe cy'amahoro ya 1/4 kirangiza, contribution y'ibitego 3 mu mikino yombi, kuko yatsinze ibitego 2 mu mukino ubanza, anatanga assist y'igitego cyo mu mukino wa retour kuri match za Gorilla. Kwa Haji. Adécida amanota 3 kuri match nk'iyi capitale, imbere y'Isigari bakora remontada bava inyuma. Yabanje gutsinda igitego cy'umutwe kirangwa, basusiyonaga ko ari hors-jeu, ariko ntibyamuca intege, atsinda ikindi gitego cy'amanota 3. Biramahire Abedi, nushaka ntiwemere ubushobozi bwe n'urwego rwe, nushaka uvuge ko atari mwiza nka Fall Ngagne, nanjye niko mbyemera, ariko umukinnyi kwizigi iyo ashobora gutanga byinshi biruta n'ibyo abantu batekereza ko afite, aba ari umuntu wo kwapprécier. Ibi ni imbuza n'ibyo tuvuga muri APR. APR turavuga ngo ibyo batanze mu ntangiriro za saison bari muri Champions League no muri Sibyo barimo CECAFA, baratanga ubu ngubu. sibyo barimo baratanga, si uko Lorenzo. batabifite, Yego. ahubwo ntabyo batanga. Lorenzo. Uyu we aratanga ibirenze n'ibyo. Dore ngira ngo icyo ugarutseho, wenda nubwo tuza kubigeraho. Ngira ngo ni nayo analyse, ni nabwo busesenguzi technical staff y'Amavubi yibanzeho, yagarutseho kugira ngo bamuhamagare atarahamagawe mbere. Kuko urebye imibare, ukareba inshingano, ukareba kwikoreza Abedi ubusatirizi bwa Rayon Sport no gushaka kugira ngo afitinge mu nkweto za Fall Ngagne, kandi akaba ari kubigerageza, coach Adel Amrouche nawe nk'umuntu wakurikiranye imikino myinshi n'umwungiriza we coach Eric Nshimiyimana, baricaye baravuga bati: "Ntabwo tumuhamagaye wenda kubera amagambo wenda n'igitutu cy'abareyo, ahubwo hari ibyo dushingiraho." Barahindukira, baramuhamagara, baramubwira bati: "Ngwino muri camp." Uko rero ari gutanga byose Kwizigira, ni nako bimeze kuri ba Muhire Keve, abasore b'ikipe ya Rayon Sport baza mu kibuga basimbuye nka ba Basane, ba Haji. Ni ikipe mu by'ukuri idafite abakinnyi bitangaza cyane ku rwego rwa Rayon Sport. Ariko Aimable mwamenye ibye? Aimable ngo yarwaye malariya. Aimable yararwaye, ariko arwaye araza gukira nta kibazo. Hanyuma aravuga ati: "Ninkomeza kutashyiramo nanjye akabaraga kugira ngo ngaruke hakiri kare, bizarangira nationale nsigaye." Mbonye. Aimable ngo aze yirukanka cyane mu myitozo yo kuwa kane, aca ibintu, ariko Mwigire, mwigire. Coach aravuga ati: Malariya byagenze gute? Aravuga ati: "Ni wa muntu umaze iminsi kuri za Coartem." Ngo yamaze kumira Coartem ya nyuma ya nyuma. Urumva ngo yaje anyanyagira yihuta cyane. Akiri kuri Coartem. Coach aramubwira ati: "Hafi, hafi, hafi, hafi." Nta muntu ukina n'amaguru yakina. Utazagwa mu kibuga. Wapfa, wapfa. Malariya turayizi ibyayo, banza ugende uruhuke. Aimable ngo yarize nk'akabebe. Nationale. Ngo yashakaga gukina uyu mukino bakina na AS Kigali Urumva ashaka guhita akina match ya Rayon mu kibuga. Saudi. Urabona ko byari byavuze ko atigeze akora imyitozo. Avuga ati: "Abatoza nibamenya ko ntakoze imyitozo, ntabwo ari bumuhamagare. Reka nkore, no kuwa gatandatu nzakine match." Abantu umutoza aramubwira ati: Dore rero "Sigaho, ni izo utagomba mu kibuga." Case tuza kugarukaho za ba Kagege, ni izo Kagege case. Byagenze gute nawe tubwire? Yego, ubwo rero turimo Bana, tubwire Kagege. Kagege byagenze, tumuvireho rimwe. Ubwo tugiye kwinjira mu Mavubi. Kagege tumuvireho rimwe. Kagege byagenze gute, ko Kagege ni umukinnyi wumvagira sata muri APR? Okay, icyo mushaka kuvuga ntabwo twabyinjiramo gutyo. Reka twinjire mu rutonde rwose rusange rw'abakinnyi bahamagaye mu Mavubi. Gusa kuri Rayon njye Kubera ko Rayon Sport hari akantu gato nshaka kuvuga. nta kindi turi Hari icyo Ariko hari icyo nshaka mutava kuri Rayon, abantu mwarebye match njye sinari mpari, mutava kuri Rayon mutavuze ibintu ngo byabaye ku musifuzi witwa Valeri. Icyo nshaka kuvuga Numvise njyewe. bivugwa. Icyo nshaka kuvuga. Abantu bajya bavuga batari ibintu biba kuri Rayon, abantu bakabimenya, Njyewe nicaye. bakarenzaho. Ni ibiki byabaye? Njye nicaye kuri uriya Valeri murongo. hari ikosa yakoze. Valeri yasifuriraga niwo murongo nari nicaye. Urabona ko yari umusifuzi wa mbere w'igitambaro. Wari floor manager? Yari floor manager. Urabona abari kuri uriya murongo imbere ya banc de touche niho twari twicaye. Nari kumwe na Maurice wo muri federation. Ubwo rwose ubwo ubona ko umusifuzi wo hagati nta kibazo, undi musifuzi wo ku ruhande nta kibazo, ariko umuntu bita Valeri ibintu yakoraga byari bitandukanye. Ibaze ko mu mukino umuntu bita Rulisa yamuvuguruje kabiri kabiri, hahandi avuga ngo umupira ni ukunagwa n'ikipe ya Rayon Sport, Rulisa akavuga ati: "Oya, nabibonye, Rayon Sport niyo urengeje." Ni uyu mupira uranagwa n'ikipe ya AS Kigali. Bwa mbere amuvuguruza, arongera amuvuguruza kuri kona yari ahaye Rayon Sport. Rulisa abihagaze imbere ntiyabyemera nabwo, aravuga ngo umupira no guterekwa imbere. Ariko aho byaje gupfira ni hehe rero? Buriya igitego cya mbere, Igitego cya mbere cya Kanamugire. Iriya kona Keve yateye. Barabaye Uvuga ngo ikosa. yagiye oya. Omborenga. Akayezu yagiye gukiriyaringa umupira, ntiyawukiriyaringa neza, awurengesha Omborenga. Uvuga ngo urebye ni Omborenga wawurengeje, uwo bita Valeri. Kwa kundi umukozaho. Umukozaho Ugahita ujya akaba hanze. awurenga. Ko baravuga ati uburyo Akayezu agiye gutera umupira awujyana imbere, bikarangira ugiye mu kibuga cye, ntabwo byashoboka. Uvuga ngo wawe ukiriyarenze Omborenga, Valeri asifura kona. Iyo kona niyo yavuyemo igitego. Ubwo umutoza Shabani arabyihorera. Yageze ubwo abaza Rulisa na Ibrahim, umusifuzi wa kane. Umusifuzi wa kane. Aramubaza: "Ariko Valeri byagenze bite? Yabaye iki? Mu by'ukuri mbwiza ukuri, Valeri yabaye iki?" Anamwongorera pe, uyu munsi byamugendekeye Valeri kari guhuzagurika cyane. Valeri yabona byose. Kuko asanzwe ari umusifuzi we yasifuye nabi cyane pe. Niba hari ikintu twashima twashima ikintu yibye wenda cy'igitego. Oya, ariko kona yatanze navuye Iyo igitego. kona yavuyemo igitego. Yavuyemo igitego cya Kanamugire. Yateje impaka kubera ko Yateje impaka. Kanamugire Roger amaze gutsinda igitego, abakinnyi ba AS Kigali bose baje birundumura. Abona Lorenzo. Ubutaha azisubiremo ubutaha. Abona Lorenzo avuze ngo ni akantu kari soft. Oya. Ngo iriya penalty ngo ari soft. Ntabwo narebye match, ntabwo nari i Kigali, ariko ubwo nyine nawe Valeri yarahuzaguritse, niwe musifuzi ugize amanota make kuri iyi juru. Abandi basifuzi bari karume cyane, basifura neza, ariko Valeri Imana iragaba harya. Imana iragaba. Imana iragaba. Nta muntu Valeri. wavuganye nawe sarege hari ikintu umuntu ashobora gusifura match wenda ifite akabazo k'uburwayi, wenda atari tayari. Nta muntu wavuganye nawe ngo bimve niba yari Oya, yari tayari. Buriya yirukankaga asabonaga yabarwaye, yari tayari. Sante. Ubuzima bwari buzima. Yisubireho Valeri, Ni Niko bitagashye. Ni ikubita agashyi rwose. Kuko asanzwe ari umusifuzi nabwo. Abasifuzi Azakora ibintu neza. Ariko mbona mushaka kuruma gihwa, mbona muruma gihwa ni Oya, ariko None se Valeri tumuvuze hano kangahe mu bijyanye no gusifura nabi? Ariko ntabwo njye nari mperutse no kumubona. Valeri nari mperutse kumubona asifura. Nabonye yaranabyibushye cyane, nabonye atakiri fit pe. Ntabwo wabonye umubiri afite, nabonaga yaranabyibushye cyane. Yarakubwiraga se bya santé, sibyo? Yarakubwiraga bya santé no kumva uruhande rwe. Ariko kuva nawe igihari ni uko twese nanjye nari ndimo ndogeza umupira, mbona barimo bararekarama, ariko rero ntabwo nabonaga ikintu abantu barimo bararekarama. Ariko buri gihe nyine iyo habaye no kwibeshya cyangwa se no gufata icyemezo kitari cyo kigabyara igitego, bien sûr birangira nyine bikugiye. None n'umusifuzi wo hagati yagiye kuvuguruza bimwe mu byemezo wafata. Byemezo wafata. Bigaragaye ko nyine match yakunaniye mu by'ukuri. Yakunaniye. Ariko ubwo reka mbanze babwire ko hari imirimo ibujijwe ku mwana uri munsi y'imyaka 18. Wari uzi ko?